Bakristu nshuti bavandimwe bakunze ba Pashe TV mudukurikiye muri akanya reka mbasuhuze kandi mbashimire guhitamo neza gukurikira ibiganiro bya Pashe TV. Umwanya ugezweho rero ni wa Pashe Iwacu. Pashe Iwacu umunsi turi hehe wasanga turi hamwe muri paruwase turi muri paruwase zimwe muzo mubarizwa mwebwe mudukurikiye muri aka kanya ariko reka ne kubatera amatsiko mbareke tubagezeho ikiganiro cyacu mwibonere paruwase twagendereye kuri iyi inshuro mumenye n'ibihavugirwa ngira ngo namaze kubona inyito ikiganiro cyacu cy'uyu munsi turi muri paruwase ya Kavumo aho nta handi ni muri diocese ya Nyundo ni mu karere ka Rutsiro. Ese haravugwa iki? Hari byinshi bihavugwa barimo bariziza yubireye imyaka 10 iyi paruwase ishinzwe ariko si byo gusa baranishimira kiriziya yabo nziza iyi paruwase bamaze kwiyuzuriza nta nkunga ivuye hanze. Ibyo byose rero byatumye tubagendera kugira ngo twiyumvire abakristo byishimo bafite babidusangize twumve inzego za leta twumve ubuyobozi bukuru bwa kiriziya inzego nkuru za kiriziya uko zifata iki gikorwa reka mbareke rero mu gikuru cyenge ugiye kukibagezaho ni Feribie yirwa tuzayisenga. Ibyishimo byinshi kuko twadufite akantu kameze nka santarari ubwo babanje kutwita ngo ni kaze paruwase bageze aho baduha paruwase bigera igihe cyo kuba batubwira ngo dushaka kwibakira paruwase ubwo abapadiri bacu baratugira inama natwe turabikunda twumva turabishimye tugakora imiganda gutanga amafaranga y'inyubako twarayatanze ubu natanze 72,000 gukora imiganda ya buri munsi kuzana umucanga gushishikariza abavandimwe kuza ku muganda gutanga amafaranga twasanga mu miryango remezo ibyo ni byinshi twakoze kandi uyu munsi turi kubyishimira cyane kubera ko twageze muri kiriziya nshya iki gikorwa kitwibutsa yuko turi gutera imbere
kandi muri yubire y'imyaka ijana tumaze Kristo acunguye abantu hano evangelize mu Rwanda nishimiye yuko uyu munsi tumaze kubiha agaciro tumaze kumenya yuko tugomba kwiyubakira ingoro y'Imana aho tugomba gusingiriza Imana mu gihe gikwiriye mu gihe tubikeneye ni ibyishimo kuri njyewe ibyishimo ku batoya no ku bakuru kandi ni ibyishimo ko twateranye nabo hirya no hino baje kudufasha gutaha inzu y'Imana twiyubakiye bivuye mu mbaraga zacu bivuye mu mbaraga z'abavandimwe abafatanya bikorwa badufashije bo hirya no hino bo kuza kudufasha kuko ntago twari kubyigeza aho tudashobojwe na Nyagasani ese ni ibyishimo byinshi sinabona uko nabivuga kandi nishimiye ko n'ubundi twahuye n'abayobozi bakomeye ubu guverineri w'intara sinabashaga kuba namubona n'amaso yanjye ariko uyu munsi namubonye kubwa kiliziya twiyubakiye iwacu ku Kavumu meya wa twabonanaga ariko hari benshi batamubonaga abatoya bamubonye abaciye bugufi bamubonye ubwo byumvikana ko ni ibyishimo birenze ibindi kubera ko twibakiwe kiliziya ikaba yaduhuje n'aho tutabashaga kubona twababonye uyu munsi nk'abanyamakuru sinababonagaho ariko uyu munsi none nanjye nifuje kubona ababonyeho bya mbere byiza ni ibyishimo byinshi cyane nagize kigiye gukurikiraho ni uko tugiye gushishikariza babandi batarabatizwa kugira ngo baze dufatanye kubake dufashe natwe abandi bari mu nzira y'urugendo kuko harimo abakeneye kubaka nabo bakubaka kiliziya nziza nk'uko natwe twayigezeho nako twiteguye kubafasha nk'uko natwe twagize abadufasha batufata mu bitugu nako turiteguye kubafasha yego twabigeze mu ruhare bitewe n'ubusanzwe sanzwe ndi n'umukuru w'umuryango remezo turikijya gutangira rero inyubako badukoresheje inama badushishikariza kujya kubwira abakristo mu miryango remezo ko bagomba kwitabira tukajya tubibutsa kenshi twabigizemo uruhare rukomeye ku buryo natwe twagiye dutanga n'umusanzu nk'umukristo hari abashoboye kugeza ku 40,000 hari abatarayagejejeho ariko muri make dukora n'imiganda isanzwe muri rusange kujya yose zatwe n'ishema ryacu nk'abakristo ba Kavumu wumvise ko abantu bose bagiye bavuga bagiye badushimira bavuga bati mwari abantu babagabo ukora ko mwashoboye kwigira mudategereje kumuhana wumvise ko na musenyeri agiye avuga ati aya mafaranga mubona yubatse ikiriziya mwari kumva ko gavuye Roma ko yavuye mu maboko y'abakristo ba Kavumu ni ishema rero ni n'ibyishimo byinshi nyine twebwe ubundi wumvise ko batubwiye ko twakoze isabukuru y'imyaka 10 twahoze turi santrale nyine mu y'imyaka 10 nibwo twari tubaye paruwasi ariko hanyuma bitewe n'uko twari dufite kiliziya yabaga ahangaha irimo ntoya ari ukuntu idashobotse nibwo abapadiri badushishikarije bati tugomba kwiyubakira kiliziya kubera ko abakristo barazaga bamwe bakaguma hanze bakumvira hanze misa tukumva mbese bitabituye badukoresha inama baraduhuza ubwo baragena batangira komite za paruwasi zibijyamo zigena uko umuturage azajya atanga umusanzu n'abakozi ba leta bakurikije ibyiciro byabo mbese nuko byari bimeze mbere ni ukuvuga ngo icyo bivuze ni uko twe nk'abakristo ba Kavumu twe tuzi icyo dushaka gukora kubera ko hari abo ushobora kubibwira n'abandi bakristo bo mu yandi maparuwasi babe babwira ati wenda nk'urwo rw'umuntu rwavuye mu 150,000 wajya kumva ati amafaranga yose se mwayakuye ati musinzi iyo mwayakuye ati twe iwacu batubaje ntibyashoboka kubera icyo bivuze ko twamaze kumenya icyo tugomba gukora twumva ko kiliziya yari yacu tugomba kwigiramo uruhare dufatanyije n'abasaseridoti baduhaye ikindi twashishikariza abandi bakristo kubera ko namwe mwageze mu kiliziya mwabonye ukuntu imeze twabashishikariza ko nabo bagira ishyaka ryo kubaka kiliziya yabo bakumva ko ahantu niba bakeneye gutura heza nk'uko bahoze babivuga na kiliziya nayo yagombye kuba ari nziza bakajya basengera ahantu hiyubashye abahesha agaciro ubu turishimye ku buryo kubivuga byarenze imvamutima zacu mu by'ukuri nk'uko babivuze iyi kiliziya tuyubatse mu gihe cy'umwaka umwe n'amezi ane byasabye imbaraga zidasanzwe kugira ngo tube tuyubatse dutangira wabonaga bigoye ariko kugeza uyu munsi murabona ko twishimye ku buryo budasanzwe
buri mu Kristo wese yashyizemo imbaraga kandi buri wese yashyizemo uruhare nanjye tuvugana nashyizeho uruhare rwanjye mu kazi nkora nashyizeho umushahara w'ukwezi ndetse n'ubundi ntibyabaye bihagije twakomeje gushyiraho kugira ngo dushobore kugera ku nyubako imeze gutya ingoro ibereye Nyagasani ku mukristo gaturika bivuze intambwe ikomeye agezeho mu bukristo imyaka 2024 inkuru nziza igeze ku isi ni imyaka 2025 ni 5 bahimbaza yubire ni gihe gihagije ni gihe kirekire bigaragara ko hari aho ubukristo ugeze kuko kiliziya itangira mu Rwanda ntikiza ko batasenyiraga mu nzu imeze itya mu ngoro inogeye amaso ibereye imana n'abantu uyu munsi rero murabona ko iyi ngoro twashoboye kubaka ikeye ikwiriye Nyagasani koko bikaba bigaragara ko n'abakristo ubwabo bari bifuje ko bagira ingoro nziza basengera ahantu habereye Nyagasani ni ikimenyetso kigaragaza intambwe ikomeye y'ubukristo ndetse n'ishyaka ridasanzwe abakristo b'iyi paruwasi bafite nkuko mwagiye mubyumva mu gitambo cya misa mu magambo anyuranye yabari mu nzego za kiliziya ndetse n'iza leta bagiye babivuga ni ikimenyetso cy'ubumwe ni ikimenyetso cy'ishyaka ry'ingoro y'Imana bafite bigaragara ko namwe ubwanyu uko mwabibonye abakristo bahagaze neza mu iterambere ryabirya roho n'iry'umubiri fite ibyishimo bikomeye cyane byo kuba umushinga natangiye utangira ari mu bitekerezo tukatangira tushyira mu bikorwa kugeza kuri uyu munsi ukabugeze ku ndunduro cyangwa ugeze ku musozo wawo aho nyiricyubahiro amaze kuhayikiriziya umugisha ni ibyishimo ntagereranywa ni ibyishimo kuri njyewe ndetse no ku mateka kuri ijyanye n'akazi kanjye n'ubundi sanswe nkora kubwubatsi murakoze cyane urugendo rwo rutangira nk'uko namusenyeye ageza kubivuga rutangira ari mu bikorwa ari mu bitekerezo abantu bagatangira gukora planification yuko bizagenda yuko umushinga bawifuza ndetse na bagatekereza na nyuma umushinga urangiye uko waba umeze rero rwari urugendo rukomeye kubisobanura byagoye ariko icyadufashije cyane nuko tujya gutangira hari ibikoresho by'ibanze twari dufite bari bagerageje kwegeranya amatafari amabuye ari hafi umucanga uri hafi ndetse n'ibindi bikoresho by'ibanze hari bihari hari hari rero n'ubundi bushobozi bwari buhari bw'amafaranga bwo guheraho aribyo byatumye mu by'ukuri inyubako yihuta cyane tukaba yuzuye nyine muri iki gihe cy'amezi cy'umwaka umwe n'amezi ane nk'uko babivuze mu by'ukuri kuba hari ibyo twahereyeho dutangira ndetse no gushyira umuhate mu kazi kacu abakozi y'abafundi ndetse n'abandi bakozi bagiye batandukanye twakoranaga twagira mu kazi tugakora tutiganda biri mu bintu byadufashije kugira ngo akazi kacu kabe kihuse mu gihe gito gishoboka nk'uko namwe mubyibonera wari ugize uti ese inyubako nk'iyi ngiyi abakristo cyangwa se abaturage bakaba bafite ibyishimo reka mbanze mvuge n'ikindi kintu ni ikindi gikorwa cyiza cy'ubukerarugendo urabona ko ni inyubako nziza iri hafi y'umuhanda wa Kivu Berthe aho uca cyangwa se iyi nyubako iri ihuza imirenge ngira ngo igera muri ine Musasa Mushonyi ndetse na Ruhango aho abakristo bose bateranira hano kandi murabizi neza mu bigendanye na gikristo ngo burya ngo roho itura mu mubiri muzima niyo mpamvu n'ubundi yuza gusengera ahantu heza bituma wumva uruhutse rero muri rusange nk'uburyo bw'ubukungu cyangwa se bw'iterambere umuntu abona neza ko abakristo cyangwa se abaturage b'akarere ka Rutsiro bamaze kwaguka mu bwonko ukabona ko nabo bifuza ikintu cyiza kandi nabo babigizemo uruhare ni ya mvugo nziza dukunda kuvuga ngo kugira uruhare mu bigukorerwa nk'uko musenyeri yabigarutseho ntabwo ari inkunga turuse hirya no hino ahubwo ni abaturage bo bishyize hamwe babona ko bagomba gusengera mu nyubako nziza ibahesha agaciro niyo mpamvu bakusanyije ubushobozi bwabo bakaba barubatse inyubako nziza ubona ibereye amaso kandi n'abakerarugendo nk'uko nabigarutseho twumva rero ari ishyaka kandi ni ikintu kiza ku karere kuko ni iterambere riba ryiyongereye
nanone tuboneraho gushishikariza yandi madini kuba bakubaka inyubako nziza nk'uko leta yacu maze iminsi idushishikariza ko tugomba gusengera mu nyubako nziza zidashyira ubuzima mu kaga abaturage cyangwa se abasengeramo. Rero numva nk'ubutumwa naha abakristo ndetse n'abaturage no gukomeza uyu umujyo mwiza wo kugira uruhare mu bibakorerwa kandi nabo bakabanyambere kugaragaza ko bashoboye. Nk'uko nanone tugaruka kuri gahunda nziza yo kwikura mu bukene, umukristo mwiza, umuturage nk'uyu nguyu ntabwo ashobora kuba umukristo ugandisha abandi cyangwa se gusenya ibyagezweho. Rero ni ikintu kiza cyane kandi cyaduhaye isomo ko abaturage bacu bumva kandi kabashyira mu bikorwa gahunda za leta. Iyi kiriziya twatashye uyu munsi ni ikimenyetso kigaragaza ko kiriziya muri paruwasi ya Kavumu hari ibyo igenda iteraho imbere, kandi kugira ngo iryo terambere mvuga rimaze kugerwaho n'iryifuzwa rize kumvikana neza, ndagira ngo ngaruke kuri ijambo kiriziya. Tuvuga kiriziya gatolika ku isi, tuvuga kiriziya gatolika mu Rwanda, iyo tukanavuga kiriziya gatolika muri paruwasi ya Kavumu. Ariko kandi tunavuga ngo kenshi na kenshi ngiye ku kiriziya gusenga. None twatashye inyubako ya kiriziya nshya ya paruwasi ya Kavumu. Ndagira ngo abakristo ba kiriziya gatolika ya paruwasi ya Kavumu ndetse n'abandi bumve neza ko ubuyobozi bwishimiye cyane iki gikorwa, kandi twiteguye gufatanya nk'uko tubisanganywe na kiriziya gatolika muri rusange ndetse ni paruwasi ya Kavumu. Yezu amaze kuzuka yegereye abigishwa be 11 arababwira ati nahawe ububasha bwose mu isi no mu ijuru, nuko rero nimugende mwigisha amahanga yose mubabatize ku izina ry'Imana Data n'irya Mwana n'irya Roho Mutagatifu, mubatoze gukurikiza ibyo nabategetse byose. Iri akaba ari ryo shingwa rya kiriziya. Kiriziya rero akaba ari imbaga y'Imana n'umuryango w'abemera Kristo bose Yezu ahuriza mu rukundo ku bwa Roho Mutagatifu akabayora ku Mana Data, kuko bemeye gukurikiza ibyo yatoje intumwa ze. Hano duhari turi abakristo bavuye hirya no hino, dusubize amaso inyuma twibuke cyangwa twibukiranye ibyo Yezu yadutegetse, turebe niba koko tubikurikiza, bityo tukaba tugize kiriziya koko. Iyo tuvuga ibyo Yezu yadutegetse twibuka iby'ubutatu butagatifu, tukareba niba koko twubahiriza amategeko y'Imana, ibyo Roho Mutagatifu atubwira uko Yezu yabwiye intumwa ze za mbere ko atabasize bonyine, akaba ari nako bimeze kuba mwemera. Twemera ko turi kumwe nawe aho turi hose. Kuri ibi hiyongeraho kandi ibisomwa cyangwa twumva yategetse dusanga muri Bibiliya mu Isezerano Rishya. Iyo tuvuze ngo twatashye kiriziya, abantu bashobora gutekereza ko ari inyubako. Ntabwo twatashye inyubako, ariko bifite ahubwo aho bihuriye na kiriziya imwe navugaga haruguru. Nyiri ugushinga kiriziya ari we Yezu Kristu yavuze ko aho babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe mu izina rye aba ari kumwe nabo. Iyi si inyubako rero gusa, ni iteraniro ry'imbaga y'abemera kandi bemeye gukurikira ibyo Kristu yategetse abamwemera bose. Iyogezabutumwa ritangira mu Rwanda, uku guterana kwaberaga ahantu hadatunganye, kimwe n'uko kenshi Abanyarwanda twabaga ahantu hadatunganye neza ugereranyije n'iterambere tugezeho ubu ngubu.
ariko nyuma hagiye habaho gutera imbere akaba ari no muri urwo rwego iteraniro ry'abemera twataje uyu munsi rijyanye n'igihe nk'uko n'abaturage bateye imbere bakaba bageza heza iri ni iterambere ryagezweho hakaba hari n'ibindi birimo iterambere dukwiye kugeraho nk'abemera bakavumu cyangwa nk'abemera b'abakristu babigizemo uruhare ibi twavuga gahunda za leta zitandukanye hari ukwitabira amashuri ku bana bacu hari ukwitabira amavuriro ubuzima hari ugutura heza hari isuku aho turi hose ndetse n'ibindi bikorwa remezo bigaragara nk'iby'iterambere icyo ubuyobozi twifuza ni uko Kristo wese ashyira umwete mu guterana kugira ngo yibuke ibyo washinze kiliziya yasabye abayigize kandi tukabyubahiriza maze uguterana kwa kiliziya muri paruwasi ya Kavumu n'ahandi baba abazateranira muri teraniro twatashye cyangwa se mu yandi materaniro nka za santrali zitandukanye kukaba koko guterana kubagira kiliziya yashinzwe na Yesu Kristo ubuyobozi twizera ko abemera baramutse bumvise neza inyigisho za kiliziya bakazishyira mu bikorwa n'umuryango nyarwanda watekana ndagira rero ngo ngaruke ku bwuzuzanye bwa leta n'ubuyobozi bwa kiliziya leta iyobora kandi kareberera abaturage bose n'abemera barimo abayobozi ba kiliziya bareberera abemera ariko kandi banifuza ko n'abatemera bahinduka bakaba bemera ibi bikaba bitugira abafatanyabikorwa muri byose ndavuga leta na kiliziya twese tuba mu muryango ku isi kanoye kuvuga umuryango nyarwanda gusa kuko isi yacu yabaye umudugudu ese ibyo tubona hirya no hino ku isi ese ibyo tubona hirya no hino mu turere twacu mu midugudu yacu mu tugari twacu bitugaragaza koko nk'abemera cyangwa nk'abizera iyo turebye byinshi bibera hirya ubwicanyi bwahawe intebe buri munsi twumva bambuwe ubuzima na bagenzi babo iyo twumvise hirya no hino ku isi intambara zitwara ubuzima bw'aba Kristu cyangwa se bw'aba tuisi twumva koko turi abakiriziya koko abashyingiranwa iyo barimo basezerana basabwa gukundana kandi barabirahirira ariko amakimbirane mu ngo ageze ku rwego rwaho abashyingiranwa bicana abantu bakuru bari gutera abana b'abangavu inda zitateganyijwe ndetse ubusambanyi bwahawe ikuzo ese ubu turi kiliziya koko urukundo rwarakonje kwikunda bihabwa intebe abantu baba banyamwigendaho umuntu yakwiheba akiyahura kandi nyamara kera twaravuga ngo umugabo agirwa n'abandi none ubu byarahindutse umugabo arigira yakwibura agapfa ese ubu ni kiliziya koko icyo ubuyobozi twifuza dufatanyije n'ubuyobozi bwa kiliziya ni uko abantu tubaho neza tukunga ubumwe twese hagati yacu tukunga ubumwe n'imana abantu bakabaho neza kandi ibyo ntibyashoboka mu gihe umuntu wese yabaye nyamwigendaho hari byinshi tugomba kwitaho twifashishije gahunda zisanzwe ziriho
zaba iz'ubuyobozi bwa kiliziya haba n'iz'ubuyobozi bwa leta hibandwa ku bukangurambaga bujyanye no kubaka ubumuntu bwuzuye duhereye mu miryango remezo duhereye mu migoroba y'imiryango duhereye mu gufasha abatishoboye ndetse no mu mvugo tuvuga ku bijisho ry'umuturanyi hagamijwe gukumira amakimbirane mu miryango iyangizwa ry'abangavu baterwa inda n'ibindi n'ibindi hari gahunda zitandukanye gufasha abatishoboye kwikura mu bukene gukumira ko hari umwana utishuri kunoza isuku aho dutuye muzi ko twugarijwe n'ibyorezo bitandukanye kandi intandaro yabyo akaba ari isuku nke ndetse na gahunda zo kwiga ku bibazo byangiza umuryango nyarwanda cyangwa se byangiza ubumwe bw'abakristu n'ubumwe bw'abanyarwanda nyiricyubahiro musenyeri dushimiye byimazeyo kuba mwadutumiye muri uyu muhango bityo nkaba mboneyeho umwanya wo kugeza kuri imbaga ubutumwa bw'uko leta yifuza ko abanyarwanda bitabira inyigisho za kiliziya kugira ngo zibafashe kuba abaturage bazima haba mu maso ya kiliziya ndetse no mu maso y'umuryango nyarwanda hakumirwa imyitwarire ibangamiye kuba ku bumwe bw'abanyarwanda ubumwe bw'abemera ubumwe bw'umuryango nyarwanda ingoro twatashye uyu munsi turizera ko atwita hano mu mitima yacu twese aho turi hose tukumva ko iyi ngoro iyo tubona ikirongo cy'abakristo bigerejeho icyo twishimira cyane cyane nuko abakristo bacu batangiye kumva ko kubaka kiliziya ari ibyabo atari iby'abanyamahanga atari gutegereza gusa ngo musenyeri azaka inkunga hanaha azatwubakire ahubwo bagafata iyamura akavuga ati kiliziya ni yacu reka tuyubake twumva ari ibintu bidushimishije ndetse muri iki gihe turimo tunitegura guhimbaza yubile y'imyaka 125 ivanjiri igeze hano iwacu mu Rwanda abize ivanjiri yatuzana ibintu byinshi yo kumenya Kristu ariko abamisiyoneri baje batwigisha n'ibindi kumenya kwiga gusoma kwandika kugira ubuzima bwiza batubakira za kiliziya nziza nyinshi n'amavuro n'amashuri ariko urabona aba bamisiyoneri ubu ntabwo aribo tugifite ubu uyu munsi ni dushimira ko abapadiri b'abanyarwanda turi na benshi ariko umutungo wacu ni uw'abanyarwanda ntaho tujye gushaka ahandi abakristu rero babyumvise ko batazategereza akimuhana akazi imvura ise bakubaka kiliziya nk'ingibi bikaba mu maboko yabo mu mitekerezo yabo n'ibindi bishimishije cyane bitwereka ko kiliziya mu Rwanda imaze gushinga imizi kandi mu nzego zose aha mwabyiyumviye rero ni amateka meza ni amateka yanditswe hano muri paruwase Kavumu diyoseze ya Nyundo kiliziya nziza nk'ingiyi mureba mwagize umwanya wo gukurikira twagiye tugerageza gufata mu nguni hose amashusho yose mwagerageje kuyibona kandi mbatumira ko namwe rwose mwazayisura mwabyumvise ko iri ku muhanda mwiza Kivu Belt ni umuhanda mwiza muri metero cyangwa se mu minota 50 uturutse Funda cyangwa se mu minota nanone isaha irenga ha iminota mikeya uturutse Rubengera niho kiliziya iri neza ku muhanda mwazayisura rero namwe mukayirebera mwumvise neza ko kandi yuzuye itwaye akayawo kangana na miliyoni magana atanu mirongo itandatu zirenga amafaranga y'amanyarwanda nta nkunga irimo mwumvise ko ari umusanzu w'abakristo gaturika gusa n'inshuti zabo bitanze kugira ngo iyi kiliziya ibe isa gutya ijyanye n'icyere kizo igihugu cyacu kirimo reka mbashimire ko kuba mwafashe umwanya mugakurikira Patrice wacu ya none ubutaha namwe wasanga ari muri paruwasi yawe mututumire mutumenyeshe ibyiza mufite ibyiza mutegura natwe Patrice TV tuzahagira tubasure yari Ferieshti rero warubabereye hanga muri paruwasi ya Kavumu nari kumwe na Liliane mushimira kandi kuba yabaye kuri kamera ndetse no gutunganya aya majwi n'amashusho
Thank you.